Muri iri siganwa Madame Jeannette Kagame yifatanyije n'abasiganwa mu cyiciro cy'abatarabigize umwuga Run for Peace bakoze urugendo rwa kilometero zisaga 10 bakaba bahagurukiraga kuri Stade Amahoro I Remera bakerekeza Kimihurura hafi y'ibiro bya Minisitiri w'Intebe banyuze ku gishushu bagasoreza kuri Stade Amahoro nanone ibi biro byanasusurikijwe n'umurishyo w'ingoma mu guhaguruka no gusoza kubabyitabiriye akanyamuneza kari kose hari n'abantu bafite morale baririmba byari byiza cyane twari turi hamwe ku buzima bwanjye ndibaza ko nataye ibinure byinshi ni byiza ku buzima agendanye na facile ndamubona hafi hapa naje kumubona inyuma urabona ko dushyigikiwe n'igihugu nduva meze neza nduva nagororotse ingingo zose nduva meze neza ndi tayari kabisa washije kujyana na facile ndamubona hafi hapa ngenda nijyanye ni kubona abashuti banjye twirukanka ubwa kabiri ariko ngarukanye nawe ni ibintu byiza cyane bishimishije ubusanzwe ugiye siporo ni umuti kuri jyewe ariko iyo hajemo impuzamahanga aho nyumva nyine waba umuti mwiza kuko ubona n'abantu benshi ukabona ikirori mbese biryoshye uti byari ikirori ni ikirori n'ubungubu ahubwo ndacyari mu kirori reka nkomeze nishime Mu cyiciro cya half marathon ni ukuvuga kilometero 21 mu bahungu no mu bakobwa abanyakenya bihariye imyanya ya mbere begukana imidari ya zahabu mu bahungu Kiminine Shadrack w'imyaka 23 yanikiye bagenzi bakoresheje isaha imwe iminota 4 n'amasegonda 36 mu gihe mu bakobwa Chepirichirire Celestine nawe yeretse bagenzi be igihandura akoresheje isaha imwe iminota 14 n'amasegonda 48 akurikirwa n'umunyarwandakazi Marita Yankurije wasizwe n'uyu munyakenyakazi amasegonda 12 By'umwihariko kuri Celestine ibyishimo byari byose nyuma yo kwegukana iri siganwa yari yitabiriye ku nshuro ya mbere ndishimye cyane kandi nshimiye Imana ubushize nashatse kuza manajaranga kuko nari ndi mu biruhuko ubu rero narabisabye ndamubwira nti ndashaka kujya mu Rwanda arambwira ati nta kibazo jya ugerageze maze nanjye ndaza Mu cyiciro cya full marathon ni ukuvuga kilometero 42 umunya-Uganda Philippe Kaplimo niwe wegukanye umudari wa zahabu aho yaje ku mwanya wa mbere akoresheje amasaha 2 iminota 20 n'amasegonda 21 akurikirwa n'abanyakenya muri rusange isiganwa ry'uyu munsi ntiryahiriye abanyarwanda nko mu myaka 2 ishize kuko nko mu bahungu Muhitira Felicien yaje ku mwanya wa 4 mu gihe muri full marathon umunyarwanda waje hafi ari habakurama Frederic waje ku mwanya wa 12 Kuri Muhitira uzwi ku kabyiniro ka magare ngo imyiteguro idahagije niyo ntandaro yo kutitwara neza ku banyarwanda. Ndi amarira yaje ntabwo nishimye. Ari ne kimwe n'abanyarwanda twakoze groupe ngo dufunge twirukase bano bahungu. Ariko twese tubura umwuka abonye ko ntano heri watsinze umwaka ushize ntabwo yigeze aranye bitewe n'iki yabuze umwuka arahagarara. Na kindi twebwe abanyarwanda duhora turekarama niba bashaka niba derokare y'amezi abiri batujyane ibyumba. Ibyumba ni ahantu heza ho kwitoreza mu gihe kinini. Ariko reba ubumaze ukwezi kwameze witoreza mu mwuka we nayo Kigali bakakujyana ibyumba mu byumweru bibiri ibyumweru bagati bahugaruye Kigali twese yuje kwiruka uburumwuka Ministri wa Siporo n'Umuco Nyirasafari Esperance yijeje aba bakinnyi kubutaha bazahabwa ibyangombwa byose kugira ngo bitware neza ibi biratwereka ko tugomba kurushaho gutegura abatrete bacu kugira ngo ntitukabure muri mu myanya itatu ya mbere rwose ibyatuma abanyarwanda baza mu b'imbere bakora neza marato tugomba kubireba kandi tukabifatira imyanzuro ikwiriye Ministri Nyirasafari yagaragaje kandi ko nubwo nka ministeri bishimira uko iri siganwa ryagenze ngo intego ni ukurinoza kurushaho rikagera ku rwego rwisumbuye mu myaka iri imbere Nituragera aho dushaka niyo mpamvu mu myaka iri imbere rwose dufatanyije n'abashinzwe ubukerarugendo murabona ko n'ubundi turafatanyije turifuza yuko yaba marato ihuruza abantu benshi cyane bavuye imihanda yose bitari na siporo gusa ni byinshi rero tuzakomeza dufatanye n'izindi nzego zibishinzwe kugira ngo uko imyaka izagenda ikurikiraho tuzagende tubona abantu benshi cyane Isiganwa mpuzamahanga Kigali International Peace Marathon ryatangiye muri 2004 nk'imwe mu nzira yo gusana imitima no kwimakaza umwe n'ubwiyunge binyuze mu mikino iry'uyu mwaka ribaye ku nshuro ya 15 aho ryitabiriwe n'abakabakaba 400,000 bo mu bihugu 55 byo hirya no hino ku isi Divin Uwayo Televiziyo y'u Rwanda